Harya mu gice cya cumi na kimwe ariko hajya kuvuga akavuga ngo tudafite kwizera ntidushobora kunezeza Imana. Yego. Mu bintu binezeza Imana nababwiye ngo Yesu yaratangaye abonye abantu bizeye. Bitangaza Yesu. Yesu ntiyatangajwe n'abantu bahora mu nsengero bagasenga amanywa na nijoro. Ngo ntatangazwa n'uko twasenze inshuro nyinshi. Uretse nyine twasenze inshuro nyinshi nabyo bizamura kwizera kwacu tumishuti za Yesu. Ariko iyo dusenga kenshi bitazamura kwizera kwacu tugomeza kuba babandi. Mu Baheburayo mu murongo wa gatandatu haravuga ngo pasipo imani hatuwezi kumupendeza Mungu. Yego, yego. Aho mu Baheburayo kandi igice cya cumi na kimwe mu murongo wa 37 n'uwa 39 aho ngaho haravuga ngo haracyasigaye igihe gitoya ngo uzazaza ntazatinda. Ngo umukiranutsi wanjye yego azabeshwaho no kwizera. Amen. Ngo nyamara nasubira inyuma ni ukuvuga ngo naregeza kwizera kwagatezuka mu kwizera ngo umutima wanjye tuzamwishimira. Yego, yego, ni ukuri. Bene data, murashaka kutunezeza Imana? Tuzamure kwizera kwacu. Imana ishimwe. Kandi tuzabigarukaho ejo, nta kindi kizazamura kwizera kwacu keretse ari ukumva ijambo ry'Imana. Ngiye gusa n'ubisubiyemo wenda nganisha no ku musozo. Tuzamura kwizera kwacu iyo twumva amagambo y'Imana, tukumva ibyo Imana yakoreye abakurambere bacu. Tukareba ukuntu kwizera kwabo kwabambukije ibibazo bari barimo cyangwa ibihe bari barimo. Iyo twumva ubuhamya. Iri joro ryaraye rikeye ndibwira ko ari Madame Dorcas muka umuyobozi wacu ndagira ngo niwe arayitanze ubuhamya nimba ntabyumvise nabi. Niwe. Kwizera rero biriya ari amagambo yo kwizera kuvana umuntu mu rupfu kukamujana mu bugingo. Kwizera umuntu abona ibibazo bihari ariko agafata kwizera ijambo ry'Imana uko Imana yarivuze. Umuntu ntashidikanye ni ukugira confiance. Hano mu Baheburayo haravuga ngo kwizera ni ukumenya ngo rwose udashidikanye. Yego, yego. Kandi magambo twavuga ngo ni ukugira icyizere ukakigirira ujya wizeye. Amen. Ukagira icyizere cyuzuye. Toto trust niko mu Cyongereza ashobora kuyivuga, ni toto trust cyangwa kwizera kudashidikanya ukagira icyizere ukagishyira mu muntu cyangwa ukagishyira mu Mana. Ukavuga ngo bwari Imana yabivuze cyangwa Imana yakoreye kana kabiriye. Nanjye binirabinkorera. Amen. Itorero ry'Imana rero uku kwizera niko kwahinduye ubuzima bwa benshi. Kandi natwe ubuzima dufite ni ukwizera. Yego. Reka mbibutse ijambo ry'Imana riravuga ngo kubwo kwizera ngo Mose amaze gukura ngo bituma yanga kwitwa umwana w'umukobwa wa Farawo. Ukuri. Amaze gukura mu kwizera. Yego. Bituma ava ibwami kwa Farawo ahitamo kujya kubabarana n'ubwoko bw'iwabo guhinduka umucakara. Iwe yakoragwa wo kwa Farawo. Ingana ukuri. Kwizera basi babwiye intwari zo kwizera. Kwizera. Kwizera kwatumye Yefuta afata umwana we umukobwa w'ikinege. Aramutamba. Aho kwizera kwatumye Iburahimu afata Isaka umwana we w'ikinege. Aramushorera iminsi itatu bagenda mu rugendo. Imana ishimwe, Imana ishimwe. Atabwira ku ijambo. Bibiliya iratubwira ngo bigera naho Isaka amubaza. Ni ukuri. Ndetse ko mbaye mbona dufite inkwi. N'umuriro turawufite. Haleluya. None se umwana w'intama w'igitambaro ava hehe? Ni ukuri. Ngo aje kumusubiza aramubwira ngo Imana irongo. Imana ishimwe, Imana ishimwe. Baroma haze yatubwira ngo muri Iburahimu
ngo yari yizeye kuko Imana yamubwiye ko Isaka azabumuragwa wiwe yego ngo yari yizeye kuko naho amusogota kamutamba kamwica ngo Imana izamuzura ikamumugarurira ari muzima Imana ishimwe yemewe Imana ishimwe ko kwizera kwizera umwana washinje ubwabo kamutwika kamutamba ariko Imana yongera ikamugarurira haleluya haleluya uko niko kwizera kwahinduye amahanga nacyo gituma bibiri ivuga ngo natwe turi bene Iburahimu niba twizeye nokuri turi bene Iburahimu kuko kwizera Imana ishimwe bo rero ry'Imana kwizera n'imbarutso y'ubuzima bwaba ari ubuzima dufite rusange busanzwe bwaba ari ubuzima bw'igihe tuzabamo cy'iteka yego kwizera n'urufatiro Imana ishimwe kwizera n'imbarutso mba France baze bavuga ngo ni kataliste nimba ryibeshe yego ni kataliste nimba rutso kuratuzamura kukatujana kukadu muri rinzi giswahili yaravuze ngo imani inaruka juu ya mambo yote kwizera kuza kukuzamura ugasimbuka ibihe bihuhije ugasimbuka ibihe abandi wa muri rinzi yaravuze ngo hari igihe uzugeramo ngo abantu bakavuga ngo ndi busha ariko kuko kwizera bukongera bugacya Imana ishimwe kongera bugacya asandi uza kutuvana mu bwiza kukatujana mu bundi amen amen bavandimwe ngira ngo tugiye gusoza kwizera n'imbarutso kwizera n'ubuzima bwacu kwizera ubuzima dufite none tubaho kuko kwizera yego uhindura ubuzima bwacu tukabaho ubuzima bwo kwizera Imana ishimwe abaho ubuzima buhindutse bugatuma buhindura n'akazoza kacu ukuri tukagira garanti y'igihe cyacu kizaza kiri imbere yego rero torero ejo tuzaganira ejo yo kwizera nk'imbuto akabuto ka sinapi amen tuganire n'ifumbire y'iriya mbuto. Imana.